we yavuze ko yanga abafaransa n'ibyabo byose atekereza ko abanyafurika bari mu bucakara ariko ngo azatanga ibitambo byose birimo n'amaraso ye kugeza babohoye ashinja abaperezida bagenzi be kuba inkoma amashyi ibipupe n'abapagasi babagashaka buhake kandi yihaye amezi 21 gusa kuba kuwe imyanda yose iri mu gihugu cye dore igitangaje kuri we nyuma yo kwiga muri kaminuza ya Wagadugu siyanse yibanda ku mitungo kamera ibarizwa munsi y'ubutaka ibyitwa geology agasobanukirwa neza amabuye y'agaciro ari munsi y'ibirato by'abanyafurika byose byatumye amarira mumanuka ku matama nuko kurangiza kaminuza ajya mu birongo akiri giteza mudasobwa muri za runiga josi n'amasuta asukuye aherekejwe n'ibirato bisongoye busongo aho gasobokora amaboko yerekeza mu gisoda gukira igiti bituririka n'ibivuza ubuhuha kugira ngo yirukane ibisambo n'ibisahiranda by'abadahambana bari barahurujwe no guhundura ibihumbira jana bihunitse mu buhunikiro umuhire yahundagajeho Foro turi kuvuga ninde nkuko peze ko ari we president muto ku isi ya Rurema cyangwa mbanze nkumvisha aka kana rwose yifitemo ikintu kidasanzwe muri we cyamugejeje ku gasongero ka politike muri Burkina Faso ku myaka mike kuri iyi ibyo bigasobanura ko yifitemo ikintu kimuyoboye nta kubishidikanyaho afite intego zidasanzwe Nibagiwe kubasuhuza kandi mwihangane ikiganiro tugitangirire muri quartier ya Rochester mu burengerazuba bw'umujyi wa New York muri Leta Zunze za Amerika. Icyo gihe hari tariki ya 5 Nzeri 1852 mu nyubako yitwa Corinthian Hall ubwo umugabo w'ikimenya bose mu kurwanya no kwamagana ubucakara bwana Frederick Douglass yahagararaga imbere y'ikoraniro Ladies Anti-Slavery Society maze avuga amagambo yatembye nk'amaraso mu mitsi y'abirabura kugezana n'ubaye amagambo yavuzwe kuri iriya tariki aracyomongana mu bikombe n'ibibaye bya Afrika kuko ariyo yatumye nibura aburuhu rwirabura bo muri Leta Zunze za Amerika bamira kuka icyo gihe Frederick Douglass yarateruye ati mwumve mbabwire rero buryo umucakara wa nyawe ni wa wundi wicara hasi agategereza uza kumukura ku ngoyi yarashatse kuvuga ko umucakara utarwanira ubwigenge bwe ngo yibohore ubucakara azahora ari umucakara kandi ko adakwiriye no kuririrwa Tuvuze ibyo kutaririrwa ku mucakara wateye hagati muri ginyagategereza uzaza kumubohora mpita nibuka amagambo asa neza neza nkayo aherutse kuvuga tariki ya 28 z'ukwezi kwa 7/2023 avugwa na wamwihanduza cumu twakomeje gucaho inyerera mu cyamo ubundi tuvuga ni Captain Ibrahim Traore President wa Burkina Faso ibyo kutaririrwa ku mucakara udashaka kwibohora na waherutse kubigarukaho mu magambo turashakira ibisobanuro ati no devancier Abakurambere bacu batwigishije ikintu kimwe bati umucakara utarwanira kwibohora kwe ntabwo agomba kuririrwa natwe rero ntidukwiye kwirirwa Neza neza yarasubiyemo amagambo Frederick Douglass yavuze mu 1852 ibyo bigasobanura ko uyu musore yacigatiye ibitereka bumenyi agasoma adasobwa amazi agasobanukirwa ibisobetse muri ibyo bisusurutsa abaswa mu kagofero gatukura gahengetse nk'umukanana w'insina n'ingendo y'abafite agatuza gatagaranye kandi mu myambaro we bahaza amagara bakanagerekaho kuyashetera rubanda ngo bagoheke nuko igihugu cyose gihuhwe n'akayaga k'amahoro nkamwe umwami Augustus yahundagaje ku banyeroma bakayatazira Pax Romana uwo rero ni wo muderi wa president muto ku isi Abo mu burengerazuba bamwita military junta wakavuga ko ibyo ntacyo bimubwiye naho abandi bumvise ibyo avuga ibyo akora n'imivuno ye ya politike bahise bemera ibyo mu 1976 Magadalena Villabay Semetemphikosis aho uyu muhanga yemeje ashize amanga ko muri iyo mitekerereze y'umuntu apfuye roho ye imupfupfunukamo maze ikazerera mu kirere kugeza yinjiye mu wundi muntu uwo nawe akaduka akora nk'uko wamubanjirije yakoraga akitwara bihwanye neza neza nk'uko yabigiraga ababyitegereje bati ntakabuza ubwo Thomas Isidore Noel Sankara intwari umunyabigwi hafi kuyinga imana mu maso y'abanyaburkina faso ndetse akamumuvuza amacumu wari koroje mu gasomboro no kujomba ibikwasi by'amagambo n'ibikorwa mu burengerazuba yapfaga ku itariki ya 15 kwakira mu 1987 roho ye yamuturumbutsemo ivi wa gadugu aho yapfiriye maze irenga imibande ya kokologo inyura mu bikombe bya kudugu na dedugu nuko mu mwaka wakurikiye wo mu 1988 ibisesekaye muri komine ya bandukwi aho Ibrahim Traore yahise avukira muri uwo mwaka nuko akaduka ari Thomas Isidore Noel Sankara mushya maze rero ibyahanuwe mu nyandiko za Magadalena Villaba Kurt Frederick na mugenzi wabo Arthur ngo roho zizava mu bantu zinjire mu bandi biba bitashye ku butaka bw'inyangamugayo the land of upright men nkuko abanyaburkina faso bivu imyato mu bisingizo n'ibihozo basaruye kuri Thomas Sankara wabo basangira ngendo ba Primo Media Rwanda rero mwakomeje kudusaba kuzarambura gasambi maze tugasasanura ibya Ibrahim Traore umaze igihe yabyinisha iminwa ya benshi kuri iki kintu twazanyweho tutagishijwe inama
ndabizi mwarasogongiye munabwirwa byinshi kuri we ariko natwe muduhe ikibuga twikore mu mitana dutaturi byasigaye bitavuzwe kuri uyu munyaburikina afa suri mu kibariro nk'icyo Yesu mwene Maria na Yosefu umuhungu w'i Nazareti yatangiyeho turibanda ku ntekerezo n'ingenga bitekerezo z'uyu mugabo wihandagaje akarahirira kuyobora igihugu yajabitse muduhisha amaso nk'abaninja bo hiryo mu birwa bya Yamashiro iga n'ikirwa cya Yamamoto ho mu Buyapani hagati ariko amahumbezi amahundo n'ibihumbira jana bibahundagareho Ubundi nkuru nyamukuru yo kwigaragariza rubanda rw'isi yose kuri Kapiteni Ibrahim Traoré itangira mu gitondo cy'ubunyoni cyo kuwa gatanu ku itariki 30 z'ukwacyenda 2022 ubwo abasirikare bayobowe nawe babyukagiye rubika ntabyo kwihumura no kwica umwaku maze bakerekera muri karitsiye ya Ouaga 2000 ihererwa hagati mu gisagara cya Ouagadougou mu rwa mukuru wa Burkina Faso bari abasirikare binjiye bihuta mu nyubako ya Kosiam ikaba ari ibiro bya president wa Burkina Faso nyamara bahise bakamikimasa kuko bari bagiye kureba ari we president wa Burkina Faso w'icyo gihe Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba basanze ataraye mu ngoro ye kuko hari nawe yari ari kunukirwa n'uruntu kuko yari yagiye kwirarira mu kigo cya gisirikare cya Babasa kiri hafi ya Kosiam nuko rero kibuno mpamaguru Traoré n'abasangirangendo be bari babyukanye umunabi bihuta baganayo kuko hari akantu bashakaga kubwira president wabo nuko binjira ku bigango muri Kambabasa aho bamusanze atarashira iroro Ibrahim Traoré ahitabwira president Paul Henri Sandaogo Damiba ko babyizeho neza bakabona ibyo kuba president yaba biretse kuko ngo yari ari kuzonoka mu kurwanya ba jihadiste kandi agakomeza gukorana n'abafaransa ariko uyu Damiba yaratarashira ipfa ry'ubuyobozi kuko yaramaze amezi 8 yonyine ku butegetsi mu gihe ba Museveni bamaze imyaka 37 bumviriza icyo cyangwa bonyine yahise agira atya ashaka kubihakana nyamara tayari hari harangije kuba icyo mu 1799 abafaransa bise guhengera ubutegetsi maze ukabukindura ikintu mugongo nuko bukabandagara hasi mu byo bahaye izina rya kudeta hashize amasaha 20 ibyo byose bibaye nibwo ikinyamakuru Jeune Afrique gikorera ku bwinshi muri kiriya gihugu cyabaye cya mbere mu gutangariza isi umugabo wari ugiye kwadukana amashagaga namwe mwumvise Jeune Afrique mu Rufaransa runyomoye iti Burkina Faso Ibrahim Traoré proclamé président Damiba destitué bati muri Burkina Faso Ibrahim Traoré yabaye président mu gihe Damiba yatembagajwe Ako kanya isi yose yari hawe umukoro wo kumenya ngo uwo Traoré ni muntu ki ku ipeti rya kapiteni waduka nk'iyagatera akaba president mu gihe abamajoro abakoloneli n'abajenerali bandagaye ku bwinshi muri Burkina Faso isi yose yongeye kwifata ku myanya ndangakumirwa nyuma y'iminsi 6 ubwo yazaga kurahirira kuyobora inzibacyuho n'ubutegetsi yari amaze gucakira ku mbaraga z'ibipfupfunuka mu mwobo w'igikoresho bita imbunda Icyo gihe yasesekaye imbere y'abashinga amateka n'abakenguza amateka ku mugani w'abasangirangendo biyo mu majyepfo yanigirije imyambaro ya gisirikare kandi agenda mu ntambuko ya gutera kwibuka ko umurimo we ari uwo kurasana ariko icyatunguye abaraho nuko yari yacetsemo igitambaro gitwikira amaso n'isura yose ahari nte yanashakaga bamwendereza bamurebera isura yari igiye kuzahahamura bamwe muri bo nuko bamwegereza inyandiko iriho interuro eshatu mu gifaransa ikiganza hejuru ati ndarahirira imbere y'abaturage ba Burkina Faso no mu mbaduko yanjye bwite ko nzarengera nkubaha nkabungabunga kandi nkarinda itegeko nshinga amasezerano y'ubutegetsi bw'inzibacyuho n'andi mategeko kandi nkakoresha imbaraga zose mu gutanga ubutabera ku batuye Burkina Faso bose Abandi batuye umusore utarakwiza imyaka 35 aho bukera araryoza benshi nka Nyangara kuvubwo yarabaye president muto ku isi ya Rurema ni muto ku buryo kugira ngo ubone imyaka ya Paul Biya president wa Cameroon mukuru muri Afrika wafata imyaka Traoré afite ukayikuba kabiri warangiza ukanateranya imyaka 10 Kapiteni Ibrahim Traoré yahise avuga ko we rero ibyo kujanyanga no kujujurira muri za runiga josi by'abanyapolitike atabirimo kuko kimugenza ari ukuzura igihugu cyasaga naho kiri kurashya imigeri yo gusambagurika yahise ahubwo avuga ko yiteguye no gutanga igitambo cyose ariko igihugu cye kikongera guhumeka kuko akamahoro n'umudendezo mu mvugo ye ati sacrifice will be nta gitambo icyo ari cyo cyose kizaturemerera gipfo kuba ari cyo gukura iki gihugu muri uyu mwanda cyisanzemo rero intumbero yacu ni ukugaruka kana mahuru kandi abaturage nibo dushyize ku isonga nyamara kugeza aho abaciye akenge bamwe bareba ishyo ry'ifundi bakamenya mihaka bari bamaze gutahura kare ko Kapiteni Ibrahim Traoré ahagarikiwe n'umwana wa St Petersburg Vladimir Putin nk'ubwo hashize iminsi ibiri gutembagaza ubutegetsi bibaye umunyamakuru wa New York Times Eliana Petia yarateruye ati Muri Burkina Faso umugabo watembagaje ubutegetsi nawe yatembagajwe na mugenzi we. Muri inkuru yavuze ko yabyivumburiye neza ku mutwe wa Wagner Group n'Uburusiya muri rusange bafite akaboko mu byo Traoré yakoze byose. Mu minsi ibiri yakurikiyeho Edward Reuters yaje abishimangira ko nawe yabikurikiye neza agasanga abashaka gukinisha no kwendereza Traoré babigendamo gake kuko abo mu Burusiya bamwubaraye hejuru.
nyamara Traore byose yabyigaramye abwira France 24 ko adakeneye abasirikare ba Wagner b'u Burusiya kuko ngo yamaze kwiremera aba Wagner b'abanya Burkina Faso. Ati nge sinkeneye aba Wagner guturuka mu Burusiya kuko mfite aba Wagner hano twita VDP Volontaire pour la Défense de la Patrie. Abo bakabinkera gutabara z'abakorera bushake bambariye gutabara no kurinda ubutaka bwabo bwa Burkina Faso. Nyamara ibyo kuba hari isira ziranyeho na Barusiya byaje kujya ku karubanda tariki ya 27 z'ukwa 7/2023 i St Petersburg ubwo yari yitabiriye inama ihuza Afrika n'u Burusiya maze akavuga adakebakeba ko u Burusiya ari umuryango umwe na Burkina Faso. Ahubwo kuri we ngo si Burkina Faso gusa kuko u Burusiya ari umuryango umwe na Afrika yose ngo biturutse ku mateka Afrika n'u Burusiya basangiye. Traore ati u Burusiya nabwo ni umuryango kuri Afrika, turi umuryango umwe n'u Burusiya kuko dusangiye amateka amwe. Dore nk'ubwo u Burusiya bwatanze ibitambo bitagira akagero mu kubohoza isi yose ku banazi mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi. Abanyafurika aribo basogokuru bacu bahatirijwe bajyanwa ku gahato gufasha abanyaburayi mu kurwanya abanazi. Twongeye kandi dusangira amateka yo kuba abaturage birengagijwe ku isi, haba mu bitabo by'amateka, muri za documentaire cyangwa se filime. Ababyumvise batari ko noneho Traore ntitugufatanye igihanga uzongera kuvuga ko nta uhuriye n'abarusiya kandi ahubwo ubita abavandimwe ukanemeza rwose ushize amanga nta kango nonwa kushyigikiye byo gukorana nabo. Uyu mugabo Aminata Ibrahim Traore akaba n'umwana wavukiye Bonduku mu 1988 akanahiga amashuri abanza naho ayisumbuye akayigira iwabo wa ba Bobo Diula mu kagigi ka Bobo Diula. So yavuze ko ibyo byose bitamuraje ishinga yaba gukorana n'abarusiya, abafaransa cyangwa abandi ngo ntacyo bimubwiye. Gusa ntiyahakana ko abafaransa n'inshuti zabo abanga nk'uko Ndahiro wa kabiri cy'amatara yanze murumuna we Juru kugeza mutumyeho minyaruko ya Nyamikenke ati shaho we Juru uzazane na bamara murumuna wawe hamwe na Mutezi duhurira igitambi ya buriza maze twikiranure bya kigabo nuneshe uzajyaniye ikaringa uhora ushaka kunyaga kandi narayiherewe na data Yuhi Gahima. Nta kubishidikanyaho urwo cy'amatare yanganaga na Juru ni nk'urwo Ibrahim Traore yanga abafaransa kuko ajyana nyuzama akavuga ko ari abagome b'abadahamba na bagambiriye kuba bagashaka buhake b'intego zo gucinyiza no kugonganisha abanyafurika kugira ngo babibutwabo. Mucyo adatinya kwita ubucakara bamaze imyaka irenga 8 bari gukorera abanyaburikina faso mu burakari bw'imboneka rimwe ati uyu munsi imyaka irenga 8 irashize turiho duhangana n'ibiza zane bya kinyamaswa by'ubukoloni bugezweho bwaba gashaka buhaki rwose ubucakara bwakomeje kudukorerwa. Icyo ngo nicyo gituma yanga byo kunukirwa n'abafaransa bakoronije igihugu cye bagahitana Thomas Sankara yasimbuye ndetse bagasahura iby'agaciro byose uko bashoboye ariko ntibanatekereze kugira ikigongwe nk'ababyeyi bareberaga abana. Uyu muhungu winjiye igisirikare mu 2009 yemeza ko yatangiye kwanga byo kunukirwa nabo mu burengerazuba ubwo yaratangiye kwiga muri kaminuza ya Wagadugu kuva mu 2006 nk'uko AFP yabigarutseho tariki ya 6 z'ukwa 10/2022 ngo muri kaminuza y'izi shami rya geology cyangwa geoscience. Muri iri shami rero usanga binjira bisesuye munsi y'ubutaka bakamenya ibihabera bahereye ku butaka amabuye kuva ku y'agaciro kugeza ku masarabwayi bagasobanukirwa ubwoko bwose bw'imitungo kamere icukurwa n'ibiyivamo byose. Nk'uko bimera rero hirya no hino muri Afrika aya masomo abayigishwa bayaca hejuru henshi bakayarenza ingoyi biturutse ku mpamvu twagarutseho zivuga ukuntu uburezi bwa Afrika butangwa mu buryo bwo kudasobanurira abanyafurika agaciro byabo. Tariki ya 17 z'ukwezi kwa 10/2022 ikinyamakuru The Hindu cyakurikiranye ubuzima bwa Traore cyemeza ko yize muri iriya kaminuza ari umuhanga bihebuje ku buryo ubwe yikorera ubushakashatsi agasobanukirwa agaciro k'imitungo kamere isahurwa muri Afrika ahereye kuri Burkina Faso. Ibyo rero bigatuma urwango kuba yiba rukomeza kujojoba no kumujujubya. Ibyo bigarukwaho mu magambo ye ati ikibazo nge n'urungano rwanjye dukomeza kwibaza ni iki gikurikira mu magambo make. Bishoboka bite kubona Afrika ifite imitungo y'agaciro mu butaka bwayo ikagira ibyiza karemano, amazi n'izuba hamwe n'ibindi bihebuje ariko uyu munsi ikaba ikennye cyane? Kubera izo mpamvu zose akirangiza kaminuza mu 2009 yahisemo gushaka inzira zo gukemura icyo kibazo cyatumaga atagoheka bituma yerekeza mu ishuri kabuhariwe ryigisha ibya gisirikare muri Burkina Faso ryitwa George Namonao Military School. Aha ngo hakorera imyitozo, ishyaka n'umurava ari byose ku buryo abiganye nawe bahaye ubuhamya AFP ko barangije ari uwa kabiri.
ngo yarangizanyije imbaduko n'ubuhanga buyingo bwa Kibogo na Rwangoboka mu gucura ibyuma nuko nawe ahundagazwaho imidende ntugu zose kuko tayari mu 2014 yari yashimwe kuba retona nyuma yo kujya muri Maroke gukira igiti bibunda biremereye maze agatozwa kubicuranga bya gihanzi n'ubugeni bugemurira umwanzu umuriro nk'umwe Yohana yahanuriye ku kirwa cy'Ipatimos iby'imirwanire ye wabibaza bo bacakiraniye mu majyaruguru ya Burkina Faso mu gisagara cya Kaya iby'umuryango wabibumbye nabyo biteye imbono tuyu niwe wagira icyakora mu biri kubera Itumbuktu muri Mali aho ibyihebe by'abajihadiste byariho bisagara rubanda naho rera hita yoherezwayo ahemukira by'ikitegererezo abo banyagwa bituma mu 2018 umuryango wabibumbye nawe umucanira uruti maze umucamatisha umudende nawe mu mwaka wakurikiyeho ati ndajya gupfundira iby'ahandi iby'iwacu bidakorwa niko gusubira iwabo muri Burkina Faso rero gutimbagurana n'ibyihebe byari byaradutse mu gace kitwa Otapuanu mu burasirazuba bwa Burkina Faso ibyo byabonywe n'abamukuriye batuye umuhungu ku yindi mudende di hari mu 2020 bw'ikirango cy'ipeti rya kapiteni cyazamurwaga ku rutugu rwe byanga bikunda mu mutima wati shawe Christian Kabore ugumya kunyanyagiza amapeti umunsi byawe byasubiwemo uzabyumva niko byaje kugenda kuko ibya president Macron Christian Kabore byaje gutangira gusubirwamo mu mpera za 2021 ubwo kapiteni Ibrahim Traore na colonel Paul Anissa Ndahogo Damiba bashingaga gatsiko ka gisirikare gafite intego yo kugarura amahoro ubusugire n'agahumeko k'umudendezo mu bya politike n'ubukungu muri Burkina Faso maze bakita Patriotic Movement for Safeguard and Restoration bidatinze tariki ya 26 z'ukwa mbere kwa 2022 amafoto ahita asakara isi yose bacakiye president wa Burkina Faso Marc Christian Kabore bamukuramo inkweto maze bamukuramo koreraho urugomo rwo kumubaza uko yumva merewe nkaho hari ahandi bumvise perezida akurwamo inkweto maze akabazwa uko yiyumva tayari bya binda abafaransa bita gukindura ubutegetsi byari byarangije kuba maze Paul Alice Ndahogo Damiba yurira intebe y'icyubahiro kurusha izindi muri Burkina Faso kugeza mu gitondo cyo kuwa gatanu tariki ya 30 z'ukwa 9 kwa 2022 ubwo Traore nawe yamubwiraga ko ntaho ataniye na Marc Christian Kabore wirirwaga mu gakungu n'abafaransa aho gukora icyo yatumwe n'aba Burkina B kandi umugabo rusoza ubutumwa bw'abamutumye ku mugani wabindi kugeza aha rero turumvikana ku bya Ibrahim Traore gusa ntimuze kugorana mumbaza ngo ese papa we mama we abana be ibi nabiriya oya ubwo ugahita umenya ko Ibrahim Traore nta wataniye na mucuti we Vladimir Putin utajya werekana umuryango we cyangwa ngo agaruke ku byikambere Traore nawe ibyo kwibonekeza mu mafoto ku mbuga nkoranyambaga yerekana abana umugore n'andi makuru y'umuryango we yabihariye ba bandi babigize umwuga kuko wike ni ukurwana no gukora ikimugenza nka perezida wihaye amezi 21 ngo azabe yamaze kuzahura ibyazambye muri Burkina Faso niyo mpamvu kumenya amakuru y'umuryango we n'ubuzima bwe bwite ni ikizamini kibonerwa ibisubizo by'ibyo twagarutseho gusa ubwo tuvuze amezi 21 umenye ko kuva yarahirira kuyobora Burkina Faso amaze gukora iby'agatangaza bituma agirirwa icyizere byanatumye amafoto atangira kumanikwa haca abantu hose muri Burkina Faso imivuna ari gukoresha mu kugarura ibintu ku murongo mbere na mbere ngo ni ukubaka ubutegetsi buhamye ku buryo guverinoma yitajegajega ngo nuko akiri umuvubuka muri politiki icya kabiri ni ukurwanya ibyihebe by'abajihadiste byamunze bikomeye Burkina Faso abarabagerereye kuko yashishikarije rubanda ko ari imitwe yashinzwe nabo mu burengerazuba batabifuriza amahoro ibyo bituma rubanda rwose bashinga ingamba z'amarondo yongera kwadukana na politiki yo gushyiraho abakorera bushake yise VDP Volunteers for the Defense of the Homeland aba rero bakaba urubyiruko rwashamadukiye kurandura udobereza umutekano wese mu gihugu cyabo France 24 yo iherutse no kuvuga ko VDP barwana neza neza nk'abanyavietnam barwanya abafaransa n'abanyamerika ku buryo ngo bafite ishyaka n'umuhate kurusha n'igisirikare kare cya Burkina Faso ubwacyo ikibashimisha barero ngo nuko Traore ubwa cigatira imbunda bakajyana kurasanira igihugu nkubwo hamurikwa imbunda bivugwa ko zavuye mu Burusiya yagaragaye ari uri gutoza ingabo kurashisha imbunda ziremereye dore ko ari nabyo yaminujemo mu gisirikare undi muvuno w'uyu mugabo ni ukwirukana no kwamagana bo yita abasahuzi na bagashaka buhake maze ubukungu bw'abanya Burkina Faso bukagenzurwa nabo ubwabo nyuma ya byose rero yiyambaje abarusiya ngo bazamukingira ikibaba mu gihe haba harushatse kumwendereza cyane cyane abo mu burengerazuba yamaze kuvugira habona ko abanga bityo ko nabo bashatse bamwanga ubundi perezida kapiteni Ibrahim Traore niwe mu perezida muto muri politike y'isi na Afrika muri Afrika byo ni igitangaza kuko ubigenzuye neza wasanga imyaka 35 afite ari mike cyane kurusha za manda z'abaperezida menshi kuri uyu mugabane nk'ubwo ubigenzuye witonze wasanga umuperezida umaze igihe kinini ku butegetsi muri Afrika ari Theodore Obiangwema Mbasogo perezida wa Guinea Equatoriale umaze imyaka 40 n'inavuga bagakoma amashyi yakwiyamamaza bakamutora nako akitora igitangaje muri ibyo byose nuko yafashe ubutegetsi yabura imyaka 9 ngo kapiteni Ibrahim Traore avuke ni igitangaza rwose ni igitangaza kuko perezida Paul Biya wa Kameruni we yageze ku butegetsi buri imyaka 6 ngo Traore abone izuba Denis Sassou Nguesso imyaka 39 amaze ku butegetsi ararushaho ine kapiteni Ibrahim Traore mu myaka ye y'amavuko ni mu gihe ubaze imyaka Museveni amaze ku butegetsi wasanga irutaho imyaka 2 ku mavuko ya Traore ibyo byose rero ngo biri mu bitangaza Traore kubona abasaza basaziye ku butegetsi bicumba kabando kandi bahengereza ariko ibyo bakoze bitanagerwa ku kayiko ikindi cyakomeje kumutangaza ni ukuntu iyo abanyafurika bari kurwanira ubwigenge bwabo nka kuriya kwa ba VDP yashinze ngo abanyaburayi bavuga ko abadutse ari imitwe y'ibyihebe n'abigometse nyamara ibyo bya biburayi hakagira ababigira batyo
bo bakitwa ibitangaza bitangaza n'itangaza makuru abigarukaho ati biradutangaza kuko iyo mu Burayi y'abaturage beguye intwaro kugira ngo barinde igihugu cyabo bahita bafatwa nk'abakunda igihugu gusa icyo si nacyo kibazo kuko ikibazo n'abategetsi b'ibihugu ba Afrika bakomeza kugira uruhare rwo kudafasha abo barwanira Afrika ahubwo bagakomeza kubyina injyana imwe nabo bagashaka buhaki. None rero banyafrika banyafrika kazi mwe mubona uyu Sankara mushya wenda we azaramba kagangahura Afrika yabuza amajyo namaza kuva mwene rutuku yayigira amajanja menya bishoboka kuko aherutse no kwivugira ku rugamba yatangije rutareba igihugu ayoboye cya Burkina Faso gusa ngo niyo mpamvu twese tugomba kubyuka tukambara uru rugamba nkawe ati ndashaka koherereza ubutumwa urubyiruko rwose rw'abanyafrika mwumve ko intambara turi kurwana atari ya Burkina Faso ni urugamba rwo kurwanira umugabane wose wa Afrika. Iki nicyo gihe cyo gukanguka tukaba El Dorado yacu. Ibi birashoboka ko twabigeraho ni mu baduke mukore ngiwe ndizera ko bishoboka. Niba bishoboka ko twabigeraho guhera kuri nge wowe uri yabariya nababandi tugomba kuba duka tukavuga dukora aho yenda bazadushibukaho bashinga ibigo habengerana nka El Dorado y'ubwami bw'amabengeza kandi ndahirwa ngoboka tutabadutse n'ubundi umwanditsi Ezra Pound yakongera kutwibutsa yigana Frederick Douglass ati a slave is one who waits for someone to come and free him. Abazo urwongereza basemurira abandi natwe tube duhugiye mu kubasabira rurema kubahundaga za amahumbezi amahundo n'ibihumbira jana mu byo mujanisha byose. Murakoze kandi mukurikira ibiganiro nk'ibi kuri Premium Media Rwanda. Je ne jambe de Dieu car ni j'avoue. Bye.